Niko shaka Supari we! Wamenye ibyabaye ejo bundi? Ibireze sha. Ikipe yatsinze indi. Ehe, none se sha, wabuzwa n'iki kwishima sha? Ikipe yatsinze indi. Nabo wabuzwa n'iki kwishima ko mwatoze sha? Mwaje mwakenyeye sha. Umva, ku mahoro mwahaburiye amahoro, iteka ryose tuzajya tuhababuriza amahoro. Reka impamvu. Mwari mwaje mwarogesheje. Reka, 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 reka. Mwakoze ku miti sha. Twebwe ntabwo turi Gasenyi ngo turajya mu bapfumu. Umva nkubwire. Njyewe ntabwo nshira amakenga ibe mwaje mwaturoze sha. Gute? Ngo nguki? Mwaje mwaturoze. Umva Gasupa. Ndakumva. Igitego cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, icya kane, maze tubatizaho kimwe. Twashaka kubatsinda 5. Umva nkubwire. Iyo mutaza kuturoga sha. Babaroga gute? Mwebwe. Ahubwo reka mbabwire, iriya kipe y'abasaza muyiragiza abandi basaza. Abasaza ni mwebwe. Abasaza ni mwebwe sha. Urantuka ngo ikipe yacu turi abasaza wowe sha. None se Gasupa, uko twabatsinze niko naza nkanagutikura. Umva nkubwire. Iyo muza iyo musanga twabikubwiramo pe, ariko igihe mwakoze mwaje mwaturoze muradutsinda. APR FC, ikipe y'amahoro, nyamukandagira mu kibuga kikorosi imitutu, iyo urebye mu izamu cyumva. Wanyu utabyina Rayon Sport turakomeye, tuzabatsinda sha. Umva nkubwire wowe, Rayon Sport irakomeye. Muzadutsinda mu ndoto, muzabirote. Niyo mpamvu twebwe tubafana ba Rayon Sport twitega tukitanga sha, tukanapfa sha. Kagubizwe inkuru mbi kagera inzira urakagira uzabone. Pu. N'ubundi tuyagira iki? Tuyagira ko muhora musabiriza.